Urabona ko ni Jimmy umuhungu wanyu bashyitse ku iteme rya Nyamugerera. Mukunda iteme rya Nyamugerera, ndi kugenda Ariko nkagenda nika, guys, do murebe namwe, do ndakandagira nkika rwose. Tumeze nk'abari ku ikosi. Naraguye mu gishanga. Sha umva, n'ibisazi n'ibisazi. Jimmy rwose ibintu ngo by'itangazamakuru yiyemeje ko azajya azenguruka ahantu kurikora n'ahatagendwa abandi banyamakuru batagera, ba content abandi hafi Afrimax itageze. Naho hafi Max itageze hose niyemeje kuhagera kabisa. Na za Jenisi. Aba content zitwika ukavuga ni rwose Jimmy 250 ari mu kazi. Kabisa. Urabona ko hari Ebana nabize icyuya kabisa, ndi kwambuka ahantu mu iteme. Ebana nta Noneho modoka yahanyura. Ibaze umutwe wawe uri gukora ku isi. Bivuze ko imodoka dupakinze hakurya iyo ngiyo. Mr Makuru, turi hano, turi kubona n'umutipe utwaye inkoko, nta makuru waduha? Atwaye inkoko rwose, ntabwo ari gutanga amakuru ya sawa. Turabakunda, mugire umunsi mwiza n'ibihe byiza muri inshuti zacu dukunda cyane.